akanyenyeri urwego 9900 urwego. Nyuma ya makode twanditse tuse tujya ku indi page ya system dump. Iyi system dump igizwe na black window. Hello guys, ndagarutse nanone. Uyu munsi ngiye kukwereka amakode wakwandika ugatuma telefone yawe yihuta ndetse na battery yawe ikarambya mu muriro igihe kirekire. Ndakeka muraza kubyishimira kandi ndabashimiye ko mukomeje kubana natwe. Ndagusaba gukora subscribe kugira ngo ukomeze kudukurikirana ndetse tuzagumye tubane no kuma iPhone ku bantu bakoresha iOS. Muri no tutorial step ya mbere ndagusaba kuri restarting telefone yawe. Kuri statinga telefone bifasha telefone kwihuta. Muri make telefone bitangi gukora bundi bushyashya. Mu gihe telefone yange iri kuri statinga, reka nigereze gato then dukomeze. Uko tumaze kuri statinga telefone zacu. Noneho tujye ku gikorwa cyanyacyo cyo guhindura cyangwa se kumodifia telefone kubijyanye n'umuvuduko ndetse no kubijyanye na bateri. Mbere ya byose turabanza dukuremo password cyangwa se pattern. Then nyuma yo gukuramo password turaccessinga anga app. Nitumara kujya mu apps cyangwa se mu application turafungura phone cyangwa se ahari phone number. Then twageze ku gikorwa cyo kwandika amakode. Kurikira ino mibare. Akanyenyeri urwego 9900 urwego. Kuba tabibonye neza ndasubira inyuma. Akanyenyeri urwego 9900 urwego. Nyuma ya makode twanditse tuse tujya ku indi page ya system dump. Iyi system dump igizwe na black window. Ahangaha na ahantu buri muntu wese atapfa kumenya cyangwa se ni icyumba kibanga kizwi n'abakoze telefone gusa cyangwa se ababashije kubyiga. Tumaze kugera ahangaha, ahangaha ni ahantu cyangwa se ni page kwemerera kumodifia, guhindura cyangwa se kugira icyo wongeraho muri telefone yawe. Then twe turashaka kongera umuvuduko, turakirika ahangaha handitse debug level enabled slash high. Nyuma yo gukirika debug level enabled tuhita tubona choose debug level. Ahangaha bagiye badusabye guhitamo level twagenderaho cyangwa se anga tugiye kumodifia cyangwa guhindura processor yacu. Processor ni idufasha kugira ngo telefone cyangwa se device yacu yihute. Ubusanzwe telefone dukorera muri mid. Mid nibiri hejuru nibiri no hasi. Muri make iko telefone igenda yuzura niko mid igenda icika intege ikagenda ijya muri low. Then twe turakirika hano kuri high niho wadufasha guhindura battery yacu tukaba twayongerera kurambya mu muriro cyangwa se gutinda mu muriro ndetse na processor cyangwa se telefone yacu tukayongerera umuvuduko. Mu yandi magambo nidukirika high telefone yacu exactly irahita yirestartinga. Nkuko nababwiye yuko kuri restartinga telefone cyane nka gatatu ku munsi byongerera telefone umuvuduko kuko ibitangiye gukora bundi bushyashya. Nyuma yuko tumaze kongerera ubushobozi telefone zacu, nyuma yuko battery zacu zigiye kuziya zirambya mu muriro, ndagushimiye ko wakomeje kunkurikira. Ndagusaba gusiga comment, like ndetse na subscribe kugira ngo ukomeze kudukurikira no kubiganiro by'ubutaha. Murakoze cyane.